gihe wumva ibintu ukavuga uti ese barasaze bagira ubwenge ese ko ba ko ngo baratwitse ngo bishe ngo mucyayenge ese batinye Imana bazi ko Imana nayo ihishwe byose irabizi kandi biranditse urakoze mama Marie Jeanne kandi rwose wihangane kubera yuko ibyo urimo kuvuga ni ibintu twiboneye n'amaso niyo mpamvu tuvuga ngo aba bantu nibarekeraho ngaho kudukorogoshora kuko iyo muzindukiye sosiyete ntabwo inkotanyi zishe ngo zishe interahamwe gusa ngo abantu bari bafitiye intuza twarabuze abavandimwe bacu tukabura ababyeyi tukabura abagabo tukabura abagore abantu bari barokotse abantu bari barwanya abantu bari bakoze uko bashoboye kose bakihisha bakava mu mfunzo bakava hehe barangiza bakagenda bakabicisha ubwo buntagazi bw'ubufuni bwabo bibwira yuko ibyo bintu tutabizi ese bibwira ko twapfuye twashize ntabwo twapfuye ngewe nakwiye ko ibyo byumva byanye mu mwageze sinahageze aho uvuga niba mu kiminisitiri ubwo mpise mbyumva ko aho mukuru wanjye yitwa nkaka koraga muri kinyamateka ni mukuru wanjye kwa mama wacu yaguye aho niho bamwiciye yari yarokotse Nyamirambo hariya kwa kuri Sharire Rwanga muzi mwese ko bari ahantu batemo grenade bagashumika bagashyiramo n'ibyatsi bagatwika kugira ngo abantu barimo bashiriremo ariko agize atya aciye mu rihumye ararokotse bamujyanye ibyumba barangije bamwicirayo ngo kuko ngo yakoraga muri kinyamateka bakumva ko ngo bakamwita intera umuntu w'umusore wari ugeze igihe cyo gushaka baramwishe baramurangiye ikintu kijya kimbabaza ni uko nk'abantu bareba ko ngaho abo bamusanga mfura n'abandi bose ntibajya bahaguruka ngo ubundi butwita babangamwa kandi nabo igihe cyabo kizagera tubabaze bajye ku ruhande rwabo bakorane nabo tubimenye cyangwa se bazi basobanurira abanyarwanda ukuntu abo bantu bagiye bicwaga bate babajyanaga he babajyanye bate ese barabiyobewe reka no kureka ngo uguce mu ijambo Jean Paul uvuze musanga apfura urumva bari mu kiminisitiri kandi urabizi bari amajyoge urumva nge twahuriye mu Bubiligi iryo jambo uvuze ngo ntibavuga yewe naramubajije kuko turaziranye rwose narabimubwiye vis-a-vis ntabwo ari amazimwe kubera ko naragiye ndamusuhuza nuhuriye mu Bubiligi ndamubaza nturanyibuka kuko twakinanye theatre yiga muri groupe ari muri CGM scientifique ashaka ko ngo abanyeshuri babukobwa kuri Cefatec baza gukina theatre ntabwo twabyanze turagenda dukina na theatre ubwo rero twaje kongera guhurira muri Kigali yandikaga ngo mwisibo jokwa ariko nta pas plus noneho rero ubwo ibyumba nyine yarahari noneho ubwo mubaza icyo gihe naramubajije nari maze iminsi numva ikiganiro yashyize ngo kuri sari radio yabo bavugiragaho avuga ngo ukuntu ngo FPR ngo iri gupanga kwica Rudasingwa niba ngo yari afite urugendo hehe mbese asobanuraga imipango ngo bari kumwica ndavuga nti numvise ikiganiro wakoze turi kuvuga ukuntu FPR ishaka kwica Rudasingwa ariko se ni kuki utaratubwira nuko FPR yishe abantu ibyumba ko wari uhari kandi ubwicanyi bwahabereye kubuza urumva njyewe ni icyo cyatumye naramubonye ikiganiro naracyumvise ndavuga ni wawe mbonye okazi yongeye kubimubaza kuki atarambwira ubwicanyi bw'imyaka 25 akaba ari kumbwira ubwo buri gupangirwa umunsi kandi uwo nguwo ari kutabariza ntabwo mbushije ko atamutabariza ariko se cya gihe yari muri ya ekipe yicaga abantu iriya 25 kuki atarabuvuga kandi ko abuzi yaba byose ntabwo yatinyuka ngo avuge ngo ntabuzi uzi ukuntu yanshubije yaranshubije ngo se troto nabo utegereje imyaka ingahe rero imyaka ntiwari uzi ko hari hashize imyaka 25 isafe 26 ans ni plus d'un quart de siècle none se utegereje indi 25 ikikubwira ko uzaburiho ni iki se troto justement yanongeyeho umugani ngo
umwana ngo umwana ngo ntavuka ngo ahite yuzura ingubi. Turashaka kumbwira ko umwana w'imyaka 26 ari muto. Nabwiye nti umwana w'imyaka 26 ni doktori. Wize neza stand doctor. Urabizi? Ibyo bintu ndagira ngo ubitekerezo. Ubona aramanjariwe noneho mubaza dimwe kanzi ashobora kuba yaragize mu ruhare. Urumva? Tuvugisha ukuri abantu bagendaga batangwa n'abantu. Abo ibyo nabyo tujye tubivuga bakajye banatubira. Ese ubundi izo nkotanyi zabaga zibazi ntazo zabaga zibazi. Sesa. Bagendaga batungwa gatoki n'abantu. Bakababaza bati dore n'abari bafitanye ibibazo byihariye byo mu miryango ibibazo byabo personnel bakurutse gutanga abantu ibyo ngibyo byabayeho ariko ibyo nibyo byaba indi mwemeye navuga ati ese ibyo bibakuraho ubwicanyi niba mwaratanzwe n'abantu harya nkaga umuntu waramwishe cyangwa arahagira aho wabwibitse ese wamwiciye si byose bari kuvuga ngo nitwe twatanze abagabo bacu. Ese natanze umugabo wanjye kugira ngo umupfakazi kugira ngo nsigarane n'ibyinjije. Nasi umaze kuko bahaba bamukojeje iki? Nasi umaze kuko bahaba kamwica bibavanaho ubwicu. Kubera ko ari wowe wamubahaye ko arabica. No tuvuge niba ari nabyo. Tuvuge ko ari wowe. Hanyuma abo wamuhaye bakamwica. Bibavanaho ko arabicanye wowe ukamwica niko ari wowe watanze umugabo. Ako kantu naragafashe. Kugira ngo mfate ndari mpinja eshatu. Ari impfubyi ikazi se ngenyine none se nahari mva njyewe bariya bavantara franchement sinjya mbona ubwenge bwabo cyokora ntekereza ko bafite ipfunwe z'ubwicanyi bakoze ari no mpamvu ubona bakomeza gutera hejuru kubera ko ngo bazi ko ngo babeshya amahanga ngo yemeye ko ngo abahutu aribo bicanyi gusa bakibwira ko ngo bizahoraho ntagahora gahanze kandi iminsi zagera byose bagarukiye mu maso ariko njyewe aho kugira ngo bayitegereze n'impamo nabagirira inama pe nabagira inama uwemeye icyaha arababarirwa ntawe hano wahanutse bihorere ariko nyamara ipfunwe baracyahari bararifite ipfunwe bararifite mu bana ipfunwe ni za ntaryo bafite kuko nta n'ucyo bemera ko nabo se baricuza buriya oya kwicuza wenda ntibyicuza ariko ipfunwe ngewe mvuga nshaka kuvuga nuko batera hejuru iyo bavuze ubwicanyi bwabo ukaza ubagahaguruka n'imizi n'imigani icyo rero ni ikimwaro bafite ni ikimwaro ahubwo ikintu nshaka kugarukaho nizere ko iyo kese ya musanga mfura itazaba nka wa mushoferi wagonze rwigara bavuze ko yahamutse yavuze ko se troto akunda kabnose se troto okay sava reka dutegereze imbisi bizaba trotari ryari ibizabe trotari nanone kuko treto na trotari nabyo ni bibi tutegereze rero rumuma azabitubwire azatubwira abo bantu inkotanyi zagiye zikindagura zibakindura mu kiminisitiri wenda nazaboneraho nkamenya n'inkotanyi yishe nkaka kuko nanjye nkeneye kuyimenya ariko nimenye kumenya abo bantu abadema yihare bariya bambayira Rufonsi abitwa ba Bosco Munyankindi ba Dani Munyuza niwe wari chef w'abicanyi aho babiciraga bahitaga kwa Dani uba bajyanye kwa Dani urumva hari naba uswaridi n'abandi bari benshi abakadabari benshi batunda birwaga bari bafite imodoka twazitaga ku rubiyari abo zajyanaga bose nyine twabaga tuzi ko bagiye kubi izo si impunzi batwaraga bakura mu zindi mpunzi babeshya ngo bishe neza sabo nabo bagiye gufata mu munwa w'imbundara ndabizi se ubwo bazabibwira kurasama ngo gusama ngo ibisasu yewe ngo bakaza ngo bakishora mu masasu ngo inkota ingabo za Habyarimana ngo zikahagararamo none se ibyumba nabo harimo ingabo za Habyarimana ziri kubarasa 92 ibyumba bayavuyemo kuva 92 nta muntu wari uhari mwumvise na wa mwana ise waburiye sibyumba se bari batuye ibyumba se hari ntiyivugiye ko nta nterahamwe zigeze zihaba nta genocide yigeze ibyumba hanyuma se babici abo mwumvise barashe muri stade Kagame yirasiye wenyine na mitrayeri. Reka dusoze. Nawe ugira icyo tubwira ibintu by'abantu turabisoza turabisubika ariko ntibijya birangira.
tuzabigarukaho kugira ngo wenda twamuganije katwogudika ko kuvumira itararenga nkuko mama Marijane yatubwiye wenda twazakomeza tukavuga ntitwazaburamo n'abakeya bahindukira akavuga bati mwabavandimwe mwe umva twarakosheje ibintu byo kwigira bahatari turabigambiwe turabigabanyije dore tugiye kubakana u Rwanda hamwe ntawe tuzongera kurigisa nituzongera kubagambanira nituzongera kubatuka nituzongera kuba mbese bagaca bugufira Imana ikabavugira mu mwuka wera akabamanukira bagahinduka na Sauli yarahindutse bari baramugize intuza ahinduka Paul Paul ngaho soza Uri Thomas wemera ubundi. Bende Thomas rwose cyo kizere cyo kuvuga ngo barumunsi bazahinduka ngo bakakubwira ngo sorry ngurumba ngo twagize duri cyangwa. Nabyo nagereje. Pardon. Nabyo byo nagereje. Bariya ni abantu nazageza ku munota wa nyuma bagitera umugeri. Ahubwo ngiye hari umuntu nenda gushima. Umuntu nibura atubwiye efe iyi ntoza yacu y'abavantara yagize nubwo atari bubabaye wenyine kuba twarabavumbuye ntabwo ari bubabaye wenyine ariko abandi bababaye baracecetse kuko basanze nibabivuga bari bube baduhaye imbaraga none uriya we yaduhaye imbaraga tugushyira ku munzane tumenya aho tugeze tumenye ibiro dupima uko bingana ni ukuri yagize neza sorry we yagize neza rwose adukubita ku munzani tumenye ibiro turimo gupima abandi bo barabyumvise baravuga bataba abantu nituvuga ibirimo kuba n'ukuntu imitima yacu harimo hahinda umushyitsi n'abatari bakabimenya bari bushyiremo imbaraga baricecekera bitavuze ko batababaye ba ya bindi bavuga ngo ni ugusera igahanga bo barasera igahanga ariko turaye kigane dutaseke uri kugiye gusera igahanga bazabaga umuntu n'umuntu iyo bita gusera igahanga urabinye ubukene ariko ayo masayimu yakura yemwe sinyamenya n'ahantu bivuye nuko njye mu buzima bwanjye njye ni umuntu ubaho aseka niko twarezwe yarezwe na nyirakuru uriya mukobwa n'abantu bakuru bandute batante batandatu batanu na mama wanjye wa gatandatu actually hari batanu undi yabaga muri Kongo abatante batanu na mbega urumva uwo muryango na kandi ukabamo abantu baseka gusa ba bantu baseka by'ukuri bitari byo kubeshya rimwe bitari byo kubeshya kuko uhuye nabo batatu wataka rero njye ntago nabura icyo nkubwira rwose yatugurishije ibyo rwose yego siramujama ndamushimye niko babita muri iki gihe ngo ni abajama ndamushimye cyane yadushyize ku munzani tumenye ibiro dupima twamenye ko twabatesheje umutwe ntabwo twari bubimenye iyo baceceka yagize neza ubu muri make tugiye gufatiraho umuvantara azamenyekana utari wazivanamo ubu mbese basiganwe bivanamo cyangwa se binjiramo ntawamenya uwo twari tuzi ko ari umuvantara akaba atari warabitwereka uwo ari we atutabizi nawe ari bubitwereke ariko mu by'ukuri twebwe yakoze njye nkanjye ku rwanjye ruhande yakoze kuko yatumye mu by'ukuri tumenya ingufu bifite imbaraga bifite akamaro bifite byose byatumye tubimenya ubu noneho tuzi neza ninde urwana nande nibyo nahoze nigeze kuvuga mu ijambo rimwe ndavuga ngo twarabakomfuzinze kuko igihe cyo kubagarura cyararenze tugeze aho tubatesha umutwe noneho niho bigeze rero
bareke tuwa confusing nyine n'ubu niho urugero niho bigeze ariko vraiment ngiye ku rwanje ruhande yagize neza kuko yapfuye kuduha yaduhaye report yaduhaye report abandi barababaye baraceceka kubera ko bari babizi neza ko nibibeshya bakagaragaza aho byabakoze biri bube byiza kurusha uko ari byiza uyu munsi ariko uriya nibura yabihaye umurongo mu by'ukuri njye ndamushima yagize neza bakoze urakoze cyane madamu Tayisire nawe twaguha umunota umwe ugasoza noneho tugasoza ikiganiro urakoze Jean Paul kongera kunsubiza ijambo njyewe nta bintu byinshi mvuga gusa ndagira ngo nongere nibukiriza abanyarwanda bari mu Rwanda bazi uburyo twabayeho bazi uburyo ibibazo uko twabimanagingaga uburyo twasabanye noneho basubiza amaso inyuma barebe uko uyu munsi u Rwanda rw'uyu munsi turi kuvugiraho rumaze imyaka 27 uruyobowe na FPR yari yarijeje abaturage ngo ibitangaza ngo bibakijije igitugu iraza noneho icyari igitugu sinzi uko nakita ariko ngo bo impamvu ngo banabikoze ngo basanze Habyarimana ari yaratetesheje abanyarwanda rero ngo bariho baratwumvisha ubwo rero ni cyo mbisabira no kugira ngo bashishoze kandi banamenye kwifatira ibyemezo by'igihugu bashaka ntabwo umuntu yaza turutse hanze ngo aze akwempoze cyangwa gutsindagiremo ibintu imico wo utarusangamo uwumva rero yaragize uruhare mu kubafasha kubakandamiza no kubagira abacakara ubwo abaza umutimanama we icyo gukora kuko twese twahawe kumenya ikibi n'ikiza niba bumva barayobye kugaruka birashoboka ngewe ntago nta utakanya ngo atagahambuye ariko no nkasubira no kuri aba bavandimwe aba bavantara mu by'ukuri bigaragaje nibo bigaragaje kandi ngo ibuye ryagaragaye ntibarikisha isuka nanjye naba nkamwemayira ndabimushimira rwose ni byiza kuvuga ko umuntu agaragara akerekana aho ahagaze ubu iki ni igihe cy'uko umunyarwanda wese yitandukanya n'ikibi wemeye kugenda inyuma n'ikibi narakubwiye ngo iki kiganiro tujya kubitangira nakubwiye ngo ibi bintu bigomba kuzagezaho bitwereka imirongo ibiri igenda ikukomeza igenda itazigera ihura abanyarwanda rero buri wese agomba kwerekana aho ahagaze hari abatangiye kwigaragaza umwanya w'ibirumira habiri ndatekereza ko utakiriho hagati nta hariho n'ijambo ry'Imana yavuga ngo konja cyangwa shyuha wakazi yazi nzakabuka ubwo rero ntabwo ntinda muri byinshi ibintu biroroshye birumvikana dufite ubwenge twabaye mu gihugu ababyiruka duharanire kw'abana bacu bazagira ibihe nk'ibyo twabayeho cyangwa se birushijeho kuba byiza nicyo tugomba twese guharanira murakoze mugire ibihe byiza urakoze cyane kandi dushimira bari badukurikiye bari benshi bari hafi 400 bari bakurikiye andirekta bumbasa gusha kubona muri computer ariko hari n'abandi nyine baba batagaragara mwakoze cyane abakurikiye ikiganiro mu by'ukuri cyabaye kibatunguye kikaba ubundi kibasanzwe kiba kwa kabiri uyu munsi twagikoze kwa gatatu tukaba nyine tubiseguraho ariko biragaragara ko mukunda radikamba mwaje muri benshi kumva iki kiganiro gikangurira abanyarwanda kwimenya no kumenya igihugu cyabo no kumenya abari bo muri rusange kugira ngo babashe kubohoza igihugu cyabo kandi babashe kubaka u Rwanda rw'ejo hazaza u Rwanda rw'abanyarwanda bazira umwiryane bazira ubugome bazira ubugambanyi n'ubwicanyi nk'uko twazaniwe n'abavantara baje kutubeshya ko batubohoye nyamara baje kutuboha.